Nongeye kubasuhuza mbifuriza umugisha uturuka ku Uwiteka. Amazina yanjye ni Iradukunda Junior Kevin, musanzwe mumenyereye ku murongo wacu wa AD Group. Nkaba mbazaniye amakuru ameze neza cyane nakubiye muri documentaire. Nkuko mubizi, kugira ngo umuntu abeho cyangwa se kugira ngo umuntu abashe kuba yaba kuri iyi si, bisaba kuba ari bubone ibyishimo. Hari imbaga nyamwinshi rero yahagurukiye kujya zitanga ibyishimo ku banyarwanda, abatuye isi ndetse n'ahandi hose bashobora kugeza isi. Ikindi kandi bahagurukiye no gutanga amakuru mu gihe amakuru akenewe byose buri muntu akamenya aho ayasanga. Nta handi ndavuga ko hari itangazamakuru cyangwa se hari abantu bakoresha umunwa bamenyekanisha, batangaza cyangwa se berekana bimwe mu bikorwa bigiye bitandukanye biri kubera hirya no hino mu gihugu. Ndaza kwibanda kuri televiziyo yitwa Isibo TV. Ni radiyo mu by'ukuri ni televiziyo mu by'ukuri yafashe imitima y'abanyarwanda bagiye batandukanye ndetse n'ab'imahanga bagiye batandukanye. Iyi televiziyo ikaba ari televiziyo yatangiye iyoborwa n'uwitwaga Kabanda Jean de Dieu. Abantu benshi twabanje kugira ngo ni iy'umuhanzi wari ukomeye cyane Bruce Melody, ariko nyuma twaje kumenya ko ari uko yakoreshejwe kugira ngo iyi televiziyo ibashe kubaka izina mu banyarwanda, bitewe n'uko niwe wari ugezweho kandi akunzwe n'abatari bakeya. Iyi televiziyo rero Isibo yari ifite ibiganiro bikunzwe byinshi bigiye bitandukanye. Aha navugamo nka Takeover, akaba ari ikiganiro cyakorwaga n'abanyamakuru babiri, uwitwaga Bianca ndetse na MC Buryohe, hakiyongeraho n'umudj wabacurangiraga witwaga Diaro. Cyahawe umwihariko wo guteza imbere rero abahanzi bakizamuka kiriya kiganiro, aho bakiragamo abahanzi bagiye batandukanye. Hari ikiganiro cya The Choice cyakorwaga n'uwitwaga Fero Peter, kibandaga ku bahanzi bazwi cyangwa se bafite izina bubatse. Iyi televiziyo ishimangira mu by'ukuri imyidagaduro ahanini kurenza uburyo yashimangira ibindi bintu byinshi, ariko abanyarwanda bakaba bayishimira kubera yuko igera mu mfuruka zitandukanye z'imyidagaduro. Hari n'ibindi biganiro bigiye bitandukanye usanga abana ndetse n'abakuru bisangamo. Aha twavugamo nk'ikiganiro cyitwa Chapa Chapa. Nyuma y'imyaka rero ibiri Isibo itangiye gukorera mu Rwanda, yakomeje kugenda yagura ibikorwa byayo hirya no hino, dore ko ahanini baje no kuva mu nyubako bakoreragamo baza no kwimuka, bigaragaza yuko byanga bikunda televiziyo iri gutera imbere. Ubusanzwe bakoreraga i Gikondo ahazwi nko kwa Rujugiro, bikaba yaraje kwimukira ahitwa Rwandex mu nyubako yitwa Repe Stage House. Akaba ari inyubako nini cyane aho bakoreramo ibikorwa bigiye bitandukanye tugenda tubona bikorwa na televiziyo. Uyu Kabanda yakomeje kandi asobanura byinshi cyane bakoreraga, by'ahantu bakoreraga. Hanini yashaka kwerekana ko hari hatoya, hari hatakibahagije kubera ko bari bamaze kugenda baguka mu bikorwa. Bruce Melody yashyizemo imbaraga nyinshi kugira ngo ino televiziyo ize kuba yatera imbere. Nk'uko bigaragara, iyo umuntu akora ashobora gutera imbere. Iyo umuntu ashyiramo imbaraga nyinshi mu bikorwa bye, abantu barabikunda ndetse akarushaho no gutera imbere. Iyi televiziyo rero, iyi ari televiziyo yaje no kuvuga ati reka twihindurire dushyiremo na radiyo, bitewe n'uko amafaranga yari amaze kuza, bari bamaze gutera imbere. Uyu munsi wa none hari Isibo Radio, akaba ari radiyo yatangijwe ivuga ku murongo wa 98.7. Iyi radiyo ikaba yaratangiye icuranga imiziki ku mirongo ifite, ariko bakoreshaga umurongo umwe. Bibutse ko Isibo Radio ifite imirongo 4, ariko bakaba uyu munsi wa none bari gukoresha umurongo umwe wa 98.7. Icyakora ni umurongo usigaye ukurikirwa na benshi bitewe n'ukuntu iyi radiyo bayikunda. Icyakora uyu murongo watangiye gukora cyane, watangiye gukora muri iyi minsi iri imbere. Indi nayo izabitangira kugenda ikoraho bitewe n'uko babona ko bikenewe hirya no hino mu gihugu.
umuyobozi ushinzwe ibikorwa by'Isibo TV Abayisenga Christian yasobanuye byinshi kuri iyi radiyo dore ko ari nawe ureberera ibikorwa by'ino televiziyo. Ati dufite imirongo ine ubu ngubu 98.7 FM niwe wa mbere watangiye kuba wakora, ndetse n'ahandi zagenda haguka mu ntara zigiye zitandukanye kugira ngo dukomeze kurushaho gutegurira abanyarwanda ndetse no kubagezaho amakuru ku gihe ajyanye n'imyidagaduro. Abayisenga yavuze ko ibiganiro by'iyi radiyo bizatangira gutambuka tariki 18 Werurwe umwaka w'2024. Isibo TV kandi yatangiye gukora muri Mutarama 2020 mu myaka 3 imaze. Ni imwe muri radiyo ikunzwe, ni imwe muri televiziyo ikunzwe n'abantu batari bakeya hano iwacu mu Rwanda. Mbere yo kugira ngo ishyireho radiyo nuko yabonaga ko ari igitekerezo gikomeye cyane. Ariko se ushobora kwibaza ngo iyo radiyo ni bande bayikoramo? Iyo radiyo ni iki kibyihishe inyuma? Mu masaha atari menshi cyane batangaje gahunda iyi radiyo izagenderaho. Kuri uyu wa mbere tariki 18 Werurwe umwaka w'2024, abakunzi b'imyidagaduro bungutse radiyo nshyashya yatangiranye n'abanyamakuru batandukanye basanzwe bazwi ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye bakora ibiganiro by'imyidagaduro. Iyi nta yindi ni Isibo Radio ishamikiye kuri Isibo TV, imaze kuba ubukombe mu Rwanda ndetse ikundwa na benshi kubera ibiganiro bitandukanye itambutsa umunsi ku wundi. Mu gihe imaze itangiye yirahirwa na benshi bayikunze kubera yuko ngo ibashimiraho ukuboko kwabo kutagera mu biganiro byiza bitandukanye ibagezaho by'imyidagaduro. Mu by'ukuri babona ko iyi radiyo na televiziyo bitandukanye n'izindi, ko kubera ko yo yihariye mu gushimisha urubyiruko binyuze mu biganiro by'imyidagaduro n'ibindi bijyanye n'ibyifuzo byarwo, ariko nanone ntiyibagirwa abakuru kuko nabibategurira ibiganiro bigiye bitandukanye bibashimisha. Ifite abanyamakuru b'intyoza mu kuvuga, byagera mu gushimisha abayikurikira byo bikarushaho bikaba akarusho kurenza. Ubwo rero iyi televiziyo na radiyo byashyiraga hanze gahunda y'ibiganiro byayo cyangwa se uburyo izajya ikoramo, abantu benshi baje kubyishimira bakomeza kugenda berekana ko ari ibintu byabanyuze umutima. Iyi radiyo ifite ikiganiro kifungura mu gitondo cyitwa Isibo Morning, gikorwa n'abanyamakuru batandukanye harimo nka DJ Brian, DJ Jihad, Emi Nyawe. Iki kiganiro kandi bakaba bemeje ko kizajya gitangira saa 9 z'igitondo kugera saa 3:30. Ikiganiro cya kabiri kikazajya kiza cyitwa Isibo Sport, izajya ihera saa 3:30 kugera saa 6. Wibuke ko izajya iba guhera ku wa mbere kugera ku wa gatanu ndetse no ku wa gatandatu guhera saa 3 kugeza saa 6 zuzuye z'amanywa. Ikiganiro kizajya gikorwa n'uwo bita Faustin, umunyamakuru ukomeye cyane bamenye ku mazina ya Faustinho muri siporo mu Rwanda, uzatanga ndetse afatanyije n'undi uzatangazwa mu minsi iri imbere. Uretse ibiganiro hari icyitwa Isibo Radar kizajya kiba guhera ku wa mbere kugeza ku wa gatanu guhera isaha y'isa 11 z'umugoroba kugeza isaa 2 z'ijoro. Iki kiganiro kizajya cyumvwa ku cyumweru guhera saa 2 nanone z'umugoroba kugeza isaa 6 z'ijoro. Iki kiganiro kizajya gikorwa n'uwitwa Fata ku mavuta, Disclaimer, Peacemaker Pondit. Aba ni abanyamakuru dusanzwe tumenyereye mu byidagaduro hano iwacu mu Rwanda ku mbuga nkoranyambaga zigiye zitandukanye, cyane cyane ku muyoboro wa YouTube. Hari ikindi kiganiro kizajya kiba ku cyumweru guhera saa 11 za mu gitondo kugeza saa 3. Iki kiganiro cyiswe Holy Room kizajya gikorwa n'Abayisenga Christian uhagarariye ibikorwa kuri iyi TV ndetse na radio. Ikiganiro kizatangizwa n'uwitwa Reverend Canon Antoine Rutayisire, Gisubizo Ministry, Crison Ndasigwa ndetse n'uwo bita Jessica Mucyo Wera. Ni ikiganiro kizakiba ku cyumweru. Ikindi kandi bemeje ko kizatangira kuri tariki 24 Werurwe umwaka w'2024.
Christian Abayisenga uzajya ukora ikiganiro cya gospel ni umunyamakuru wamenyekanye mu kiganiro Salus Relax kuri Radio Salus, aho yaje no kuyobora igice cy'imyidagaduro igihe kitari gitoya cyane. Abantu baramuzi, ni izina yubatse rikomeye cyane. Aza kuhava yerekeza rero kuri radio yahoze yitwa Authentique ya Apotre Dr Paul Gitwaza, aho yagiraga ikiganiro cyakundwaga na benshi cyane, yari yarakise The Breakfast. Si bigenda ikomeza kumvikanisha ko ifite umwihariko utandukanye n'ayandi maradiyo, ari uwo mwihariko utuma abantu bayikunda. Abayisenga usanzwe ari umuyobozi ushinzwe ibikorwa ku Isibo TV yagaragarije abanyamakuru umwihariko Isibo ifite bituma bitandukanya n'izindi radiyo zigiye zitandukanye. Yagize ati umwihariko w'Isibo TV cyangwa se Isibo Radio niwo tugomba gukomeza, n'izingiro ry'amakuru, aho tuzajya tugezaho abakunzi bacu ibiganiro bitandukanye by'imyidagaduro bibafasha kwiga, bakamenya ndetse bakaruhuka no mu mutwe. Tuzabagezaho kandi ubusesenguzi bugamije kubamenyesha, kubaka no gukundisha abanyarwanda imyidagaduro ya hano iwacu mu Rwanda. Tunashimira cyane abantu badukurikira. Umuyoboro wacu wa radio ni umuyoboro wihariye. Yakomeje avuga ku Isibo Morning Show ko ari ikiganiro kigamije kumenyesha amakuru abyutse avugwa hirya no hino mu myidagaduro no gutanga inama zafasha abantu kugira umunsi mwiza. Ni ibikorwa byinshi Isibo Radio ndetse na Isibo TV baduteganyiriza, dore ko ahanini baragiye bafata abanyamakuru b'indobanure basanzwe bakora ibi bintu, babifitemo ubunararibonye, dore ko ari abanyamakuru binjiza agatubutse nabo ku mateleviziyo yabo cyangwa se ku mirongo yabo yo kuri YouTube. Mu kiganiro gitaha nzaza ndi kubabwira kuri buri munyamakuru wese ukora ku Isibo Radio kugira ngo mubashe gusobanukirwa kandi muze kuba muhabaye. Nitwa Iradukunda Junior TV, mureke tuzabane mu kiganiro cyo gutaha.